Reka mbabwize ukuri mbibwire n'abantu banyumva. Pastor Mutesi hirya ku mushumba no muntu. Gira amaranga mutima. Ibi bintu byambayeho mwabonye. Byaraje bintera urwango mu mutima mu buzima bwanjye sinarinze kwangana. Natewe n'umwuka wo kwangana. Numva ranza abantu bitajya mimbaho. Eh kareka naje gusanga intambara mbi ariyo mu nkoro no mu mfuka. No mu mutima igifitanye ikibazo n'Imana. Igifitanye ikibazo n'Imana. Niyo zo ntambara mbi zindi zose ni nko kwandika basakuje mu isoko. Nugire ni. Nyiraho ngaho impanuka yagusigiye isomo. Sabe. Rikomeye. Kandi nkabireka ngakomeza akazi. Kora nakwigiye ikintu kimwe kitagira cyakabiri ubunisha niyo wanigenda none nagenda sinzongere kukubona mfite akantu kamwe na bura namuntu ucika ntamwibye akantu yego reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bishobora nyonyo by'isi ubuzima bumeze neza niba bitameze neza kuri wowe ndagukomeza ndakubwira yuko ubuzima tubamo ni hasi hejuru hari gihe biba ari byiza hari gihe umuntu abanezerewe hari gihe ufite byinshi ubwira abantu ufite byinshi shimira imana ariko mu isegonda rimwe mugiye nk'icyo guhumbya bya bintu kabona amaso yawe ntakibibona ariho ahandi umuntu atangira igihe cy'umubabaro mu byukuri igihe urimo kikaba ari igihe gitoya kibi kibishye ariko kikakwibagiza bya bindi byiza wanyuzemo byose ukijujutira imana ukiheba mbese bikaba bibi cyane bikaba birebire ariko burya nutekereza neza ukumva ya magambo mvuga urasanga nta mpamvu yo kucika intege nucika intege nakubwira neza ko ubaye umutera nkunga ngo bikurwanye nucika intege muri situation urimo wiciye intege ntabwo uciye intege bikurwanya ahubwo wiciye intege by'umwihariko iyo twabonye ubuzima iyo twabyutse bikemera iyo umuntu ahumeka tukabana nabo tuganira nabo turabegera cyangwa bakatwegera tukaganira. Uyu munsi nagiye gusura Pastor Mutesi nyuma y'igihe kinini cyane. Abarundi babyita ngo kininiya. Nyuma y'igihe kinini cyane nagiye kumusura habaye ibihe bitandukanye nta kindi kibazo cyabayemo habaye impamvu zitandukanye zituma tumara icyo gihe tutavugana. Ariko uyu munsi nyagasani yemeje ko kuri iyi tariki kuri iyi saha isaha y'Imana ya saa 9 satira saa 10 tuganira na Pastor Mutesi ikaze nubwo turi wawe urakoze cyane sabe umeze neza ya ndashimira imana urashimira imana kubera iki Pastor Mutesi ashimira imana urambaje ngo umeze neza ndagusubiza ngo ndashimira imana yego nanye mpita nkubaza ngo kubera iki ushimira imana ya ndashimira imana kubera ko mu buryo bw'itegeko twahawe ngo mubibaho byose ibyiza cyangwa bibi dore dushimira imana simeze neza ariko ndashimira imana umeze neza urashimira imana Pastor Mutesi ntabwo ameze neza biri no mu byatumye nza kumusura maze igihe nzi neza ubuzima urimo ariko igihe cyanya cyo cyari iki ngiki kugira ngo tuganire abagukunze abagukunda ni benshi cyane bamenye ubuzima urimo ababasha gusura bagusura abagusengera bagusengere naje gusanga mwisi tuba duhari uyu munsi iyi saha uyu munota icyo gihe turi kwise kindi ntabwo tukize yego cyane reka tubanze isengesho kugira ngo bigende neza kubereko turi kumwe n'umupasteri imana tuyishyira imbere muri kiganiro kize nyuma data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye icyubahiro ni cyawe turacyavuga kuri umubyeyi uzi kuzuza inshingano ze muri twe kandi muri byose tunyuramo yaba ibyiza cyangwa ibibi dufite amakuru ko bisoza cyangwa bizasoza hari mishimwe ryawe tugushimiye ikiganiro cyiza tugiye kugirana nabo kwisimbi unyemerere uhagarane natwe kandi umuntu wese uzumva uwagenewe kuzumva iki kiganiro wese uzacyumva kizamugirira umumaro tubisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen yitwa Pastor Mutesi zineza ko mwarimo mukumbu hano kwisimbi TV ntabwo ari uko atavugaga yaravugaga ntabwo ari uko atabonekaga yarabonekaga ntabwo ari uko ibyo kuvuga byashize yaravugaga ariko ku Isimbi TV nzi neza ko turi muri imwe mu miyoboro
ikomeye yagerageje kumwereka abantu hambere agitangira kwigisha ku mbuga nkoranyambaga. Mbere yabikoreraga mu nsengero aho imbuga nkoranyambaga ziziye turamwegera, turamuganiriza gake gake. Abo muntu ukomeye cyane aba umuntu ubwanje ukomeye cyane cyane ubwanje nanye nakoraga ikiganiro nagisoza nkavuga nti reka njye kwicara numve kandi nagikoze ijambo ry'umuntu ukomeye cyane buri aho risobanura sabe ntabwo mvuze ko ari umugore ukomeye byuko umugore akomeye nyine ngiye mvuze ko ari umuntu ukomeye mu buryo bw'umwuka okay ubwo uburyo mbivuze ariko arabyumvise kuko kubwira umugore ngo arakomeye buryo ubumuhemukiye nziko ariko buri giye akomeye mu buryo bw'umwuka nibwo bakomeye cyane yari ubw'umwuka yari ubw'umwuka nabyemera kuko dukomerera mu mana kuko ikomeye nyine ubifite wese abakomeye oya burya ikomeye mu buryo bw'umwuka nibwo bukomeye naho gukomera muri ibi ngibi bituma nabyo kwisi ntaga ibyo mvuga eh ibi ngibi abantu bareberamo ntaga ibyo mvuga aho ni sawa kubera ko umuntu ayotse kunyandikira arambwira ngo kuko sinzi ko nakora ikigano nabarayira ndavuganisha nti naho ndakomera muntu bise nguvuga ngo urakome ngo we mutese ngo urakome ngo ukomeye mu bikingo sobanurira tavuga ni rero nyemerera umpe ikigano nabivugiyemo bashe kubidefanda ngaho ubwo rero nagira ngo akoko utongera kumuneza oya ngiye mvuze kukomeye mu buryo bw'umwuka sha mu buryo bw'umwuka ndakomeye ndakaze kuko si ukomeye ni Kristo muri iki eh mu buryo umuntu usenga umuntu wemera Imana iyo wumva muri wowe uyifite ukomeye keretse niba ntayo ufite ariko niba uyifite murakomeye kose nge nicyo ngicyo navuze eh muri Kristo nukuri nuko Pastor Mutesi yahuye n'ibibazo mu ngere zitandukanye byumwe ariko mwabibonye ukuguru ni hatari ni mvune amaranye gihe afite ibisebe ku mubiri nge nabonye amafoto bikiri fresh bakikujyana kwa muganga ukiri mu igare yakoze impanuka iteye ubwoba ariko arayirokoka hanyuma umwana we nawe yararwaye ngira ngo icyo gihe nabwo wari umujyanye kwa muganga sinabimenye mbimenye mu gihe gito gishize wari ugiye kwa muganga ujyanye umwana mbere yaho nabwo hari ibindi bibazo yanyuzemo kandi muri ibyo bibazo byose uretse kuvugana kuri telefone Pastor Mutesi na Gisimbi TV yagusuye ntabwo yansuye pe ntabwo yagusuye ariko ntiyabyanze amva ubwo sije kuvuga ngo iki ariko niyabyanze nabantu bambazaga ngo ariko se Pastor Mutesi bicyo mwapfuye nta buryo twagikemura ariko tukongera tukamubona ku isimbi se be abantu muzi kubamere nabi ngo twahanganye nge nta kintu napfuye na Mutesi nta nubwo gishobora kuzabaho n'umubyeyi nuba hano umubyeyi nemera umubyeyi akora bye neza ku buryo ntabwo numva kuri social media nge ntabwo nterwa pressure n'ikintu abantu bavuze nge sinye nari kugira gakera narabikubwira ngo rero bute nge sinye nterwa pressure n'umuntu wari we wese she nuko yabingana kose ibyo yamvugaho ndayereka kavuga nyagasana kazayicakesha ngakomeza ubuzima sivyo iyo pressure yabayeho bakanyandikira bati Mutesi mupfa iki byagenze gute basi dushaka uburyo nta kibazo siko byagenze mute mfa mana nyagasani navuga usungobo ibintu nzabisobanura gute umuntu wese akambwira ati sabe mwapfuye iki sabe nyine nkuri kintu mvuga nicecekera avuga nti buri gihe kizatanga igisubizo ntacyo napfa nawe kuko ntago wambaniye nabi suko abantu batagira ibyo bapfa ariko aka kanya ntacyo nahamya ko twapfa mu gihe cyose tumaranye warambaniye nigeze numva karembo kaminani rwema akavuga ngo mu gihe tumaranye wanyeretse ubupfura ariko tugarukira oya azo kubera cyitwa garukira oya hafi ndiyo mu gikoni gufata umuneke ubwo tugarukira aho kandi nagiye no mu gikari ujye nyumvira n'uko kubera cyitwa garukira mu ntebe gusa niba aho wageze gusa Imana ishe cyo kurenga mu ntebe gakomeza hirya gato n'ukuri pe iyo urugo wisanga bitwaye iki risanga pe n'ubwo erega Mutesi buriya ntabwo twebwe turi babi ahubwo ibihe n'ibyo bitugira babi I know iyi si ntabwo twebwe twajemo turi babi ikindi kandi ntabwo ndi hano ngo mbe mubi ntabwo ndi hano ngo mbe mwiza mpari kugira ngo nsinde akindi reka twinjire mu kiganiro Pastor Mute karame ntabwo byakoroheye reka mpere ku burwayi nicyo cyonyine gikomeye buryo uyu mubiri ari muzima ibindi birashoboka yego wakoze impanuka iteye ubwoba ngira ngo haciyemo ibyumweru bibiri niba nibuka neza bibiri birimo niba nibuka neza igihe namenye amakuru ariko noneho ngiye namenye mu buryo buri confusing
Nkuranyandikiye anyereka ibintu nanakoze screenshot ndabikwereka umuntu we yari yishimye ndabaze bimeze bite ndeba ariko nkabona isura ni ya Mutesi ariko nkaba ntazi icyo kibazo kwe base ni ibintu byabaye kera bukeye urabinyuherereza noneho mpuza makuru mita mbona ikibazo umwe yari yishimye kukoze impanuka ngewe simenye ko yishimiye ko wakoze impanuka noneho unyandikiye ngo ariko ntago wamenye ko nakoze impanuka nkuherereza ibyo yanyere ndoni umuntu ko ari gucelebrate ngo ikibazo ni iki nuko menye inkuru byakugendekeye gute hari abagukunda ku mutima apana bya bindi umuntu abavuga kuri social media gusa kuko ari social media hari n'ubuzima hano nagusanze mu rugo yego eh byagenze gute urakoze cyane sinzi mama usigaye narahindutse nsigaye mvuga ibintu bike byinshi ndabivuga bikajya gucuruza mu buryo bumwe cyangwa ubundi bon na dukureho kamera twiganirireze nta muntu bifata oya nta kibazo akeneye amakuru nyine nyirizina yaza yaca mu gikaraka yambaza ariko najyanye umwana kwa muganga banyandikira imiti hamwe ndayibura ndavugana none umwebwe nimube nimutahe nimutahe mujyana umwana twari imiti ingenge kuyishaka ubwo nari mfite pressure cyane yo kuri banke bari bampamagaye kubwo ikibazo cy'umuntu na nafatiye deni nacyo kigiye kuzanzunguza umutwe nicyo kikumanikisha gati cyamanikisha gati n'ubukara cyamanitse pe urumva noneho ndavuga nti uhari muri cyagiye cy'umugoroba mamambuti yaje ari muri bya bice ndavuga ni mwebwe mutaye ngiye gushaka uburyo mbona imiti ndavuga nti nge kuri bank kuko nari mfite n'undi muntu dufitanye gahunda kimironko umudamu bita mu magadine mane muho no mugisha nayo umuntu wamfashije cyane ndi kwa muganga impanuka yabereye hagati ya 12 no kumushumba mwiza ibintu bya sabereka mbabwire nta muntu upfa mbere yo gupfa kwe nibazababeshye nta nupfu rupfu rutarurwe buriye isaha igeze umuntu arapfa nani isaha ntago ndiyumvisha ko ari gyewe cyo wikoraho ko vuga ari karya buriya ndashimira imana ndacyariho inyongera imisi yo kubaho kugira ngo byibuze ushobore kuba nagira ibyo ntunganye imana yanyeretse ko nshobora kugenda singaruke irambwira iti runaka mwake mu wajyubaho ubana amahoro n'abantu bose ko hari gihe uzagenda ntugaruke iyo message ndayakira amaso yange yabonye ikintu gikomeye cyane kuko nisanze mu mapine y'imodoka reka mbabwire nyine wa muntu wari wishimye n'abandi nkabagenze bari babonye ishimwe birangira ntaryo babonye nyirizina ndashimira imana cyane kandi nizeye ubuzima ndacyafite ikibazo hano ariko nabwo nabwo si cyane gusa aha harimo ikibazo ariko bizashira uko imana yabigennye niko bizagenda kandi umva atari bibi tuzi yuko burya abapasiteri ari uburyo mumaze kugira ubushobozi abone bwose se Pastor Mutesi yari kuri moto yari ku igare ahubwo asagara ari no ku igare asagara yateza akagare k'ijana se akagare k'ijana kumushumba mwiza yajyaga ubundi uvuze nk'akagare k'ijana nibwo wa muntu yishima neza cyangwa kuvuga uti ubuti ni akagare k'ijana cyangwa aragaza asaba rifuti cyangwa moto iramuhushuye ya ariko n'accident y'imodoka n'accident y'imodoka ni ukuvuga ngo wajyaga kwa muganga cyangwa waruvuye kwa muganga navuyeyo mvuye no gushaka imiti hanyuma ngiye kuri banki ugiye kuri banki gukemura cya kibazo kindi urumva nyine umuntu ushinzwe rekuvurema kandi ndamwumva niko kazi ke ariko ntatuma ngoheka ntagira gute nubwo naramubwiye nti nkoze narazanzamutse nibuka ibintu narindimo nibuka ko nari ngiye kuri banki tamugane nakoze impanuka ndimo nzaho arambwira ngo rwarukire ejo bundi mbonere kumwe ngo kuwa mbere ndamugana ariko se ba bantu ati ntago mbahamagara n'ibiki ntago ntanjye ubwanjye sindenga n'umuryango ubuse kuwa mbere nazaho ngaho kurebe banki kwakora iki birangira gutyo nyine ariko gikuru saho nakoze impanuka njya gikuru nuko imana yandinze
kabikinteje utundi tunse two kubaho sabe. Nizere ko nta muntu wayigizemo uruhare iyo mpanuka. Kuko ari impanuka iba ari umuntu washatse ku impanuka. Aya, sha ntawe. Yari impanuka gusa. Ni impanuka pe. Atazagira umuntu ugira ngo hari uwangiriye nabi. Oya, ni impanuka rwose kandi ndashimira Imana, ndashimira abantu abaye, ndashimira abo twari kumwe abahankuye. Aba mbese umuntu wese wantabaye Imana imuha umugisha ariko nta muntu wangiriye nabi nta muntu akugiriye nabi Imana ishimwe nta nubwo banatugonze nitwe twagonze mute impanuka ikimara kuba buriya aho umupasteri buri kintu cyose kivana misomo niyo mpamvu mba bikoje kugira ngo bisangize abandi kuko hari undi muntu uri mu bintu by'ibibazo nawe bijya kumera nk'ibyo urimo impanuka ikimara kuba muri wowe mu mutwe wawe haje miki uretse ububabare wari ufite haje miki nk'umukristo tureke kuvuga nk'umukristo yese mvuge nk'umuretse haje meke nk'umuntu uvuga ngo nk'umuntu ibyo ubukristo yari bwabishyize ku ruhande oya mbere yuko tuba abakristo turi abantu abantu bose ntago ari abakristo so kristo kuri kubuhunga mute ntago ndi kubuhunga neza bitwaye iki ubukristo ni mu mwuka kandi umubiri ntago wari mu mwuka wari mu mubiri nyine ha ntago roho nta kibazo kindi yari ifite kibazo cyagize umubiri gusa ikintu natekereje nahise mvuga ngo twana twanjye nuko navuze ni ijambo rya mbere ryaje urumva impanuka iba navuze ngo Yesu we naherutse mvuga iryo jambo nongeye kuzanzamuka ndi kuvuga ngo twana kuko bangeje kwa muganga numva nshaka gusinzira mufite ibitotsi byo yari bibi cyane mufite ibitotsi nkavuga nti nuko nguko umuntu ajya mu nuko nguko umuntu apfa nuko umuntu ni nuko umuntu apfa pe ashaka gusinzira ukongera ukagira imbuka ishaka mutubaraga bari gutera ibinyango badode bari kundude kumva kugenda kumva none ufatwa ni sesemi kandi ufatwa ni bitotsi ubwo wa mudamu uko yahamagaye kuko hari telefone imwe yari sigaye ari nzima uko yahamagaye baramwitaba umva sinzi ikintu yateze abangezeho angezeho ikintu yakoze naramubwiye ngo nsengera anshyira mu gituza aramfata gutya yanga nuko ndeba ibintu ukuntu bari kudoda arasenga ndamwe nti mbuza gusinzira ndakwinyiza bituma nsinzira ati sunda bigira gutakanganiriza akagira gute cyasa bamubwira Imana ngo mana unyemerere sinsiga abana banjye niryo jambo navuze bicho atekerezaga urupfu kandi yari impanuka yewe yari ikomeye ariko ntabwo wari nkurikije amafoto yari ameze ntabwo wari uwo gupfa nakubise umutwe nababa buri abantu baze ko aka kaguru kababaye ngenzi ukora ko kababaye cyane habaye umutwe by'akaguru byaje nyuma umutwe niwo wabaye cyane nkanabona ukuntu umutwe baze umutwe ugira ngo ahita mvuga nti bibiri nibyo bitotse mfite n'ukuntu numva ndi kugenda nkavuga nti n'ukuntu avuga nti ndagiye ariko nge ndavuga nti mana wambabariye kanyongera iminsi yo kuba nkarera abana banjye ngiye jambo navuze urara mu bitaro ubwo nyine ndasenga hashize nk'amasaha nk'umunani none bwo natangiye gutekereza barambwira ngo mama wanjye yagiye ngo ameze nabi cyane pressure yazamutse yagize pressure tension yazamutse noneho umutima urandya nkajya mvuga nti mama noneho nari navuze ngo babimuhishe ubwo na Darlene urumva ko yari yageze aha ngaha ategeze ko hari imiti imwe nyina arazana arayibura barabimuhisha nibwo nabitekereje byose babona ntangiye kurira babonye ntangiye kurira ntago nyine bamenye ikindijeje bahita bansinziriza naje gukanguka nyine mpita nibuka ibintu byabaye kugira ngo impanuka imbeho naricaye nterwa n'indirimbo muri iyi nzu ya nkomeze prosper ivuga ngo nzayivuga ineza yawe ngo mu mahanga ngo no mu batakuzi ngo iyo neza nzayivuga mara iminsi igera muri ine ndi kuririmba iyo ndirimbo hano ndavuga si indirimbo mana nkavuga mana nihe neza ugiye kungirira ikomeye ko ndi kumva hari ikintu kidasanzwe kuko apose gitwaza aratubwiye ngo ikintu kigiye kuba tubanza kucyakira mu isi y'umwuka ya ndirimbo ivuyeho haduka indi ya Isirayeli mbonye ivuga ngo tugumane ariko iyo nayiririmba nkumva ikintu cy'agahinda iyo nayiririmba nkumva ikintu cy'agahinda iya mbere nabaga mfite morale
ariko indi yo nkumva ufite ikintu kimeze nk'agahinda muri gihe nanakora impanuka nari mfite kutera mu matwi ndimo nirebera indirimbo ariko ariyo ndirimbo ndikumva yambonye asaba imisozi ngitazakurwaho ngo azaba ngo inzuzi ngo ntazashobora kwambuka ngo si buri sengesho ngo rizasubizwe ko nsaba ngo sinaburi indirimbo ngo izanyura umutima ngo cyakora ngo ndagufite ngo mfite umurengezi ngo icyo nsaba ngo tugumane ngo niba nkugiriyeho umugisha indirimbo ibindirimbo noneho umuntu ararota muri Zion Temple umushuti wanjye kuko twari kumwe mu masengesho y'imisi 40 ngeze ku munsi wa 17 arambwira ati narose inzozi kandi mbi sabe arazimbwira zimbwiye tavuga ati ni iki kigiye kumbaho mana mpita nzibwira papa wanjye wo mu mwuka genda mufite mfite umubyeyi mu buryo bw'umwuka imana oya umuntu umuntu yes wa harya baho eh abari nka coacha wawe burakirazira kubaho udafite umubyeyi mu buryo bw'umwuka kubwira ngo genze uko cyangwa subwira ngo nacitse intege akaba yagusengera ukwigishwa akazi gakorwa eh ndabimwoherereza izo nzozi arambwira ati rero mukobwa wanjye ikintu tugiye gukora tugiye gufata amasengesho y'iminsi 3 ndayagufasha ati kuko nanjye ndi gukurura ibintu bitari byiza muri iyi minsi nti none se ko narindi nundi mu y'iminsi 40 arambwira tugiye iminsi 40 uyakomeze ko tugiye gufatamo iminsi 3 tuyitirire ubuzima bwawe twasenga ku munsi wa kabiri turi kwirukana ngo imigambi mibisha ari kumbwira ngo satani mfite nibwo nakoze iyo manuka nyikora ndi kumva iyo ndirimbo y'Israeli mbonye ivuga ngo tugumane kigiko nukabona amarira ari kugwa mbese umuntu turi kumwe akambwira ati se nibiki ntabyo nkumva gusa ngo icyo musaba tugumane nibyo bintu urumva hari ukuntu ibintu biba ugahita uvuga uti byanga bikunda ni iki ni iki ngiki ni ibintu narindi kwakira mu isi y'umwuka kandi koko Imana yagumanye nanjye mu buryo bumwe kuko si uko ukora impanuka agapfa Imana bitari kumwe nawe Imana yatozanye ku isi idushyiraho itariki yo kuvuka n'iyo gupfa nta nama itugishije niyo mpamvu turiho turiho kubw'Imana tunapfuye dupfuye kubw'Imana ane cyo wakora ngo ugire icyo uhindura kuri ibyo bintu byombi oya ni nayo izi bizato hagati y'ayo matariki yombi ane cyo wakora ngo ugire icyo uhindura kuri ibyo bintu ubu ngubu buzima ndabona bukomereje mu mbago wigeze utekereza yuko mu buzima bwawe uyu munsi 2023 irangira Noel uzayisatira bimeze gutya sabe ntakubeshye imbago nicyo kintu ntigeze ntekereza mu buzima narwaje mama yarakoze impanuka barazimuha nkareba ukuntu zivuna tukirirwa dutongana yanze kugendera mu mbago ubu mureba ziravuna ubu ziravuna ntago ni nyine nigeze mbona ko nzazigendera ariko nagize ikibazo hano aha badoze rero ubu aha nta nubwo hari igisebe nta nubwo hari ikibazo ikibazo gikomeye kibaha cyane none ngira ikibazo kandi nkajya nshaka kukomeza gukandagira umuganga wanyandikiza imbago yarambwiye ati aha hari akanuka kagufwa kagizemo ikibazo atariko kankwereke nkwereka nuko uzajya ukandagira anyandikira ibyo nzajya nkora nuko nzambigenza arambwira ati humura bizagenda neza ubu umaze kumenyera imbago yego mana nazimenyereye nyine twabaye inshuti none se ko yego umuntu abona ubushobozi nabwo bukaza buhetse ibibazo umuntu abona ubushobozi bukaza buhetse ibibazo zira esikari ujya urara hejuru ute ntago ubundi nabishoboraga ntago nabishoboraga ariko natangiye nshobora gusa nshobora kuhagenda isa oya hari umuntu utifitiye ubushobozi avuga ati shabyi warera ati wandaza muri etaje rimwe birayemo ariko no kuzamuka kankubwiza ukuri nicyo navuze ntako ubundi etaje abantu baka etaje ntabwo bateganya impanuka ko ushobora kujya mu igare ntujye ubasha kuzamukayo njyewe ubu ngubu nubatse etaje icyumba cyanjye cyajya hasi ibi ubyumva byiteho nta cyumba nashyira hejuru ntabwo bishoboka cyajya hasi nibwo nyine nabyitegereje nabibona ntabwo bateganya impanuka siyo mpamvu se etaje abantu badatuyemo z'ubucuruzi zo ziba ziri ahantu banyura hari ahantu ariko iz'abantu babamo na esikariye iz'abantu batuyemo ziba ari esikariye
harano hari inzu harano hari inzu nyine umuntu umwe tuzayibanamo niyo rimo ambwira nyereka arambwira ati cyumba kiri hano hasi ntise gute ntago cyumba cyaba hasi muri etage cyumba kibaheje ati oya cyumba kiba hasi anyumvisha uburyo cyumba kigomba kuba hasi ndamugani wapi ibyo bintu urutarakora impanu warutarakora accident ari ne ntarakora accident ariko ubu ngo nibwo nabashije kumwumva ndavuga nti burya bya bintu nibyo nibyo kandi rega ni imyaka umuntu ari kwinjiramo ni imyaka kunanirwa ntago ari imyaka yo kubyiruka ngende kunanirwa ntago ndi kubyiruka nkiraho ngaho impanuka yagusigiye isomo sabe rikomeye rikomeye buriya hariho n'igihe tuba mu bintu tukaba mu bantu tukabatindamo n'ibintu tukabitindamo tugira ngo turi uzi ko hari igihe utindana n'abantu ugira ngo uri kumwe nabo kandi batari kumwe nawe akaba nk'akantu kakubaho kugira ngo Imana ikwereke ko nta muntu muri kumwe oya ikwereka abo muri kumwe ikwereka abo muri kumwe nyine ba bantu nyine ko nta muntu muri kumwe muri ba bantu cyangwa se Imana ikwigishe n'amasomo buriya so isongo nta kwanga niba ngakwita neza nabi nta Imana Imana imamahoro n'umugisha cyane cyane katari nawe wanyise izina ako umuntu wanyise Mutesi yaba byashobokaga ngo twicare ntongere mubaze ikibazo kimwe hari ukuntu nyine ngira ikintu cy'ubutesi ngateta nkaba nanatetera hejuru y'umwobo w'incira ariko iyi mpanuka yabaye Imana yongeye kunkangura inyereka ibyo mbamo nabo mbamo nabo tubana inyereka ngo inshuti zawe abantu bawe baba barana nawe bakishimana nawe ngaba menya ubunize gutandukanya ibyiciro namenya abantu bankeneraho umunezero nzawubaha ntijujuta kuko nabyo ni ubutwari no kuba wagira umuntu ugushakiraho umunezero ni amahirwe menya abantu bari ku isi kugira ngo bahagarane nanjye igihe habaye ikibazo kibaye abimana yandemeye ibyago n'amakuba noneho namenye n'abandi duhagarana mu munezero no mu byago menya nanone ikindi kintu gikomeye nize ku isi idakunda umuntu ubabaye utaka n'ukuri ibi mwicaremo bizi neza nubona utaka ukabona abantu ntibakumva ntago abantu bakunda umuntu ubabaye ntago abantu benshi bakunda umuntu ubabaye umunyabibazo mana njye ndashimira umuntu wese ukiri ku buzima bwanjye kuko naravuze ndi Yobu ndi mushiki wa Yobu ibintu bya buri munsi kwa Mutesi ngaho babaze ngaho bakubise hirya bari kuvuga ngaho akoze impanuka ngaho umwana n'ubwubazo ngaho muri banki ngaho ibiki bisaba ko umuntu ari ku buzima bwanjye isi ntikunda abantu baganya baba nushake wige kwicecekera ibyawe Imana izabivuga igira uwo bibwira aze ku buzima bwawe ariko kuganya mu gitondo saa sita nimugoroba yo ororororo akaguru karangisha we minerivare z'abana we inzu baransohoye we agahinda karangisha ndaburaye ndabwira we mbuze icyo kwambara ibyo bintu bazakwinuba bongere bakwinube ndakwinginze Imana iguhe kumenya abantu sabenzanira kanyegerezeho gake ego sawa urumva ibintu byo kwifata tukigira imbabare za buri saha na buri munota kuri isi ntago abantu babikunda ntago isi ikunda abantu bafite amaganya babaho baganya ntago isi bakunda nubishobora witurize umenye ibyawe n'abantu nka babiri bashobora kukumva ariko ntuzongere kubaho uganyira isi ntago isi ikunda abantu baganya ababa ndoko kugira ikibazo ukabuzi yuko kubwira abantu mva uzi uko byangendekeye noneho uzi yuko papa runaka noneho uzi yuko mana yanjye noneho umwana wanjye noneho ibiki noneho ubona Bobi nayira rwaye noneho Bobi imbwa yanjye noneho umusumari noneho inyenzi noneho isazi noneho ye baba we bazakwinuba bongere bakwinube nongere hari umushitsi nawe tujya tubigana nka yimubwira akunda guhora atakarwaye ntambwiye rero dore uri ku isoko ukeneye umuntu muzabana
nta muntu uzasporuta kumva buri munsi aguruka avuga ngo ngororo ngumugongo we ejo ngumutwe we ejo ngakaguruwe ninde se byo abisporuta ugerageza ube kimye byose uzatake waragezeyo agufashe gutaka ariko nta muntu ukunda umuntu urataka kuva mu gitondo kugeza nimugoroba isi ikeneye abantu bari strong gusa yes naho umuntu uhora babaye upfuka musenga imana iguha abantu babanyembaraga bashobora kwihanganira ibibazo byawe n'ibyago byawe kuko hari ubu hari n'abazakuboroka hari abashobora no kukuboroka n'abashobora kukuva n'abashobora kutakuvugisha kandi ndabumva sabe ntago abantu bose ari abanyembaraga ntanubwo abantu bose baremeye kugwamugana wa muntu niba ngo barakubyaye ngo nkurere ibimenye ibyo ntago abantu bose baremewe kugufasha n'uwo saga umuntu icaka ajya hariye agatangira guhimba indirimbo zicyurira abantu inyigisho zicyurira abantu amagambo y'amaganya ndababonye mbarimo mbazi bikada buri muntu kwisa afite ibintu arwana nabyo wiza kumwongera stress umuntu banda kumutereza cyamunara ukubisongo minervale y'umwana umuntu arwaye cancer cyangwa ararwaje ubu twese kwise buri wese afite agahondesho ke kari kumuhondera ahantu nawe rero uje kumwongera n'umuntu nuko wamubonye muri Vewite cyangwa wamubonye muri Benza aho ngaho n'umuzindi modoka ukumva ari ibisubizo yibereye ukumva ari ibisubizo nyamara ibibazo afite bingana n'ubuzima arimo none kuza kumwongera ka kandi kawe wita gato gasaba igihumbi we arimo yumva urimo uramujagaraza wayumva umujagaraza warangiza ngo abakire sa abantu ngo bariyemera barakize nyamara ibibazo afite birenda kumwica. So rero mureke tugerageze gusaba Imana kwakira ibyatubayeho, tunasaba Imana ngo Mana ninde ushobora kunyumva? Ninde wantega amatwi? Ninde wangirira imbabazi? Umuntu wakugirira imbabazi arahari. Kambabwira ikintu gikomeye. Bon, nubwo wenda atabikora ngo avuge mu bantu bose bagiye bangeraho mbere ya byose ndashimira umubyeyi wanyeretse umubyeyi ni umupapa mwiza cyane wewe nda nubwo yakoze biri mu nshingano ze kuko kuva kera nyiri umwana yanyemereye kumbera papa ariko abantu baje kundeba bose bavuga ngo nubohereje kandi ari mu Rwanda ari muri Amerika undi muntu wantabaye bikantungura ni umuntu bita Poso Mignone buriya reka mbabwire si ubwa mbere si n'ubwa kabiri Poso Mignone agerageza kunyibuka mu bibazo nk'ibi ngibi hari umuntu Imana iba yarashyize ku buzima bwawe araho gusa ameze gutya kanuye ategereje kugira akantu aho umukenera aho ukenera umuntu akaba hari eh akaba hari nta bindi mva apostle sinkubekera mwaramutse se nge ndayizi ntayonze dushobora kuvugana na rimwe mu meza ngahe gusa ariko mutese agize ikibazo iki kibazo sabe mbambizi neza ko intwari yangi hari wa Imana imuha umugisha ikindi buri anangisha ibintu bikomeye buri n'igihe ufasha umuntu zikashobora kuzakwitura kavuga utipa uyu muntu ni mugenzi wanjye n'urwego rwanjye rekareka ni umuntu ukora imirimo azi neza ko nta handi hantu bazongera guhurira ibintu ankorera agenda nta kintu na kimwe nashobora kumwitura nta gihari kandi nyine Imana imuha umugisha ndamushimira cyane musengera birahagije nzajya musengera ari umukirize nabona amafaranga umu Bane numuhanuzi rero uzamwegera kubwira ikibazo nge ntago nakwegera umuhanuzi ahubwo we yakwegera oya sinkeneye ko ngireka nkubwire mute ibintu byo buhanuzi kumanurira ntari uzubanuzi niko nakira isimbi nakabaye narayifunze ntacya uzi mute nge ntago nzi gutandukanya abahanuzi bikira mara ni bamuhanuriye ko inkota izamwahuranya umutima bikira Maria reka burya tujye tugera abantu twirinda kuba twakwegeranya nabo sibyo bari abantu bari buzuye ubumana bitandukanye natwe babanyabyaha bavuze ngo ntibakadushuka noneho ngo turagendere dutandukanye nabo twebwe twirwe byo nyuma nakwandikaho commentaire kuri social media tugate murakarira mu mutima bikira Maria se asamye nda ntarakare yimuteye usurumva umuntu wakugereranya nawe ufite abantu zigiye nakira ndamutse ndi umuntu ubutega amatwi ngo ngaho mbwira isimbi nafunga gashaka ibintu byo gukora oye na hano naba narafunze narigendeye ngahamagara nti inzu narayitaye n'ibintu nabitayemo narigendeye namenye amakuru ubuhanuzi nakira I have a piece hari umuntu wamanuri yambwira ibintu by'umusore utarashaka ahubwira ariko yari muri mari ahubwira ariko yewe ndo umugabo ufite umugore
Ati bwo ndabwira se nyine ko ndi umugabo kawe mbwira ibintu by'umusore biri gute biragenda ngo eh porasanga arahubwira yarakubwira ati mani kubona nk'umusore oya ni ibintu yambwiye ngurumva ngo uwo mukobwa mukundana sabe ndagufasha n'ese utuve ko nta mukobwa mukundana oya oya mbivugire ku isimbi bivuge n'ese abakobwa baza ku isimbi ntago mukunda oya Mbega mbega umanuze umwe nimero yabo ndatabanyirwa uwo mukobwa rero ngo muri kumwe urumva amahase koko kubukwe mboko zashize ameza ngahe koko umugore wanjye nuhindutse umukobwa uko nabivuye no mu rugo turaseka ufite nge nakira ubuhanuzi niyo mpamvu ikintu kitwa umuhanuzi niyo mvugishije nge mba numva ntakenera kumwumva mpita mukupa arabameze nk'intumwa za satani kandi buryo umuhanuzi nyawe yakagombye kubona ikintu akakwegera akakubwira ati nabonye bireka dusenge burya ariko uwo ni umuhanuzi ubu ngubu ndamwemera ariko umpamagara ngo igikundiro ufite ngo kirarangiye kirarangiye kubera yuko bivuze se niwe nawe baraguhamagara none se afashe mikoro ahubwo agahagara akabivugira akavuga ati mwumve uko Uwiteka avuze ngo Imana iramuhanaguye ngo agahinda karamwegetse ngo iramusibye ngo ararangiye ngo abantu maze we bakubwirira mu ibanga ubuze nyine ko bangize ku karubanda bagize ku karubanda ariko narabikubwiraga ariko mute shara umwana mubi ndi umwana mubi se nsimpanura buri muntu agira igihe cyose bavuze ngo buri muntu afite gahondesho uburyo wajya kunabimbwira atareka mbabwire ukuntu sabateye sabe ateye nka cya kizu ateye nka igo niyifata abana ikabata mu kirere ikamanuka ikabategera hasi uburyo wajya kumbwira ibintu bya social media reka mbabwize ukuntu nubwo numva ari utuntu tworoshye noneho rimwe guhamagaye ndi kure ngo cyase ngo nibyo wumvise ngo ko bakuvuze se ngo uzumva n'ibindi ngo birenze aho ngaho Yesu we Mutesi buriya no kuvuga ngo narakubwiraga nti social media rero bisaba kugira umutima ukomeye kuko hari igihe bakuvuga ibintu nawe ubwawe wabireba ukavuga uti ariko uyu muntu bavuga ni njyewe cyangwa n'undi muntu noneho wagiye ugiye ukavuga toke bazavuga ubuntegereje urupfu gusa nta kindi uziko nyine bigitangiye na tite ya maguru ntitera amaboko ndakubwira nti tuza nkaje vuga ni mu izina ryose uyu muntu se ese ibintu uyu muntu ari kuvuga ni ibiki amaye nka data numva kwindi cyane Yesu ngiye bigitangira no mbona kibaye nk'ikiguri cy'intozi bamwe bakavugira kandi akavugira amaye nka data ruguru igiguri cy'intozi y'igisenye zisohokera bicyaribwe yewe tata we ngezaho kareka iruka nkana umugabo agashira ubwoba ubu niyo wavuga ngo mfite n'ibimenyetso ngibi dore n'amafoto ntuzagira ubwoba uzakomeze gusa nyine byanambabazaga abantu bambabazaga ni bamwebwe ni bagiti urana n'umwana ufite urugo rukiri rutoya neza ugira rwange se ruto gitarumazemo imyaka 7 ngerumaze ingahe rasambe byihore wakira ibintu byinshi n'ibiganiro ariko mutereka nkubwira ko yake muntekereza nk'umuntu wakira ibintu byinshi kwe kwihanganira oya wewe urakomeye urumva kera bankoraga gakuru gahita nyoherereza ngo yo tata we ngo madamu yabyakiriye ate ngo madamu yabiva numvaga cyose naga rifite n'icyo madamu n'aho bagitangira kuvuga gye nafashe telefone mfata ibiro 30 abona ko isimbi banabyumve mutisi batangira kumuvuga nahamagaye n'umugabo witwa Ernest Nyirindekwe siziri baraguhamagaye ndamubwira nti wambabariye ko Mutesi namuvugishije ntanyumve nkaba nzi yuko ari mu bantu wumvaga kiriya gihe mvuze ngo kiriya gihe kubera ko ntabwo nzi byanyuze hagati Ernest Nyirindekwe profete ndamuhamagara abundi profete kutansura bimeze isimbi yose zikunkunda baranabibwiye kutari kungeraho kandi uzi kuri mu bantu ba mbere bamenye ko nakoze impanuka ndamubwira nti mbabariye umfashe Mutesi tumaze kuvugana kuri naparitse ku ruhande ku muhanda maze kubona inkuru noneho naravuze ntaho bigeze uwo muteza agiye gutabuka iyi ngira musaza cyokora ngira profete fata telefone uhamagare Mutesi ujye kumureba umugire inama namusabye ikintu iki kitwa guceceka ariko ndabona atari bunyumve nkivuga gutyo ngiye kubona mbona wakoze ikiganiro noneho wavuzemo amagambo mana yanjye hari ukuntu abanyamakuru beditinga wakumva ibintu umuntu yavuze uko avuga ibyo ni ibintu by'ingurube gutyo urumva nabo bazi mute nahise mvuga nti reka Mutesi mureke abanza arebane na social media ahangane nayo igihe kizagereyo ngira tuze ibirenge bijya hasi ushobora gusanga nyagasana ngira ngo ukore impanuka wicare hamwe noneho wongere utekereze
urebe ko hari ibibazo birenze bya bintu byo kuvuga. Kuvuga se byaragukomerekeje ku mubiri hari gise bufite niho wajyaga guhaha bigakunda. Eh kareka naje gusanga intambara mbi ariyo mu nkoro no mu mufuka. No mu mutima igifitanye ikibazo n'Imana. Igifitanye ikibazo n'Imana. Niyo zo ntambara mbi zindi zose niko kwandika basakuje mu isoko. Nugire n'urumva. Ubu nti wajya kugura umugati kuri butike. Papa. Ubu ni wafata isuzu kimugiye mu gikureba. Nese umwana wanje ntari mu bitaro. Kandi ubu nta wakuvuga. Ancaka hwi. Kuko ubu ngubu bihurimo ubwaje barapfa bati aho. Bati buri hari turamufita. Kira gatoya rero fasa. Kira. Aya biri hari. Kira gatambute. Oye ubwoba bwarashize. Ubu bwoba bwarashize. Ubu bwarashize burundu. Abantu bajya bambwira ngo ariko ufite ikibazo cya depression nkabwira nti yego. Eh urikiriza. Genda yifite. Eh urayifite? Cyane. Ngombe yoko umuntu urwaye kamera karwaye urabeshya pe wewe ndayifite uyifite ntabwo wabimenye none se mute ntabantu baranagiriye neza byanyabyo uzi ko nabagiriye neza mwe kubona kubona barimo barakora ibiganiro runaka ahubwo nkabona ninjurembye kukurenza none se ni gutavuga ko umuntu na depression afite kandi nkabireka ngakomeza akazi cyakora nakwigiye ikintu kimwe kitagira icyakabiri ubu nisha niyo wanigenda none nagenda sinzongere kukubona mfite akantu kamwe na bura namuntu ucika ntamwibye akantu ngo nkajyana nakwigiye ho gukomeza urakomeza oya Buriana kwa kantu yarakanyigisha noneho bikomeye kurushaho Buriana yarambwiye ati mana nkunda Buriana mfite umudamu ushitangiye witwa Fani rando yo gukunda gusanga turi kumwe dushaka turi gushaka Buriana ngo tuzicane nayo basi turamugure fana umba Buriana ikintu yambwiye nkunda Buriana ati nikeja niko kantu tumwibukiraho nkunda Buriana ikintu yambwiye yarambwiye ati abasazi baranyirukanije baranyirukanka nandirukanka ngeze igihe ngo hasi ndumva bagiye kumfata noneho banje ati nguye hasi nsanga abasazi bakomeje barirukanka mfite mfata umwanzuro ko nta muzazi nzongera kwirukankana nawe tata we iyi social media umuntu arakwirukanka tukajya muri kumwe muri mwirukanka ugasanga we yasaza arimo arirukanka afite ahantu agiye disi nawe uri kwirukankana nawe wirukanka ujya he koko zansurize Buriana ngafite ngagahungu bakundana ngo nikesha ngo nagake ngo naka nawe bamushutse bakamusindisha bakamukoresha ibyo biganiye yewe dusekeje ku isi iryo kintu ntazibagirwa. Hanyuma rero buriya naje gusanga n'ikintu nabonye. Intambara ikomeye niyo mu nkono mute. Umva intambara mbi niyo mu nkono no mu mufuka no mu mutima igihe ufitanye ibibazo n'Imana. Ubundi izindi zose niko kwandika basakuje mu isoko. Cyane rwose. Pe. Twese tugeze ku isomo impanuka yagusigiye. Eh nyine impanuka. Wamenye abantu bawe banyara ariko nka Prophète Ernest. Ariko ashobora kuba atari mu Rwanda. Ari mu Rwanda. Arahari yaraje. Cyane. Amaze kumpamagara mfite ikimenyetso. Urezi nimero y'impamagara iri hehe? Mumpamagarire muhamagare. Muhamagare hano. Muhamagare turi mu kiganiro. Reka muhamagare. Yamagaye none. Simbi ko nkunda. Nta nundi mushu muri dekarara ko nkunda usibye. Yego, kandi yaratubwiye ngo. Waratubwiye ngo umuntu akubwira ko agukunda nta kimenyetso. Oh, mumpamagare. Nta cyabaye. Amagare Prophète rwose. Naritaba. Waramuhamagara nka saa 9 z'ijoro. Unaga ari bwitabe yari bwitaho hitahamagara yahamagaye inshuro ebyiri turi kuganira hano ariko nta kibazo n'umugabo mwiza ntabwo numva kubyaye mugenzi kuba ataraza ahana uriya turaziranye cyane uriya mute uriya n'umuntu wanjye cyane uburiya buri muntu uri mu kibazo nonaha ashobora kuba atekereza ko ari ubabaye kurusha abandi bose kandi wanyuze mu kibazo muri iyi minsi ntabwo bivuze ko nta bindi bibazo wanyuzemo wanyuze mu kibazo muri iyi minsi. Ubu hari umuntu ugukurikiye urimo aravuga ati sha byihorere nakaguruka rwaye gusa icyo ntago ari ikibazo. Buri muntu afite ikibazo cyo kwabivuze. Ko gahondesha ngira ngo bavuze. Hari umuntu uri mu kibazo akumva yuko nta wundi muntu ku isi uri muri icyo kibazo. Wamubwira iki? Namubwira ko n'ubundi ku isi ntago tuba mu bibazo bimwe. Buri wese aba mu bye. Ariko byose ni ibibazo. Ntari ndi zina biragira bitatwa ibibazo. Ubu nshobora gusanga umwana afite ikibazo cy'igiceri cy'ijana kugira ngo agure shikarete. Ari no kurira amerewe nabi. Njyewe mfite ikibazo cya miliyoni ijana kugira ngo nishyure ideni rya banki. Ugasanga ndi kuvuga ngo ubwo rori kurango ko ari agashikarete k'igiceri cy'icumi. Nyamara ari kurira ku rwego rwe rungana nawe.
nanjye nkara kurungana nanjye harije rero umuntu abona afite ibibazo akagira ngo niwe ubifite wenyine buri wese kugiti cye arababaye ahubwo ntitubabaye kimwe harubabara ubabare bugaragara n'ubutagara ari n'ubabare butagaragara harugira ibyago bigaragarira abantu hari nugira iby'imbere Saben bitagaragara ubu hari umuntu wicaye mu modoka nziza utaha heza ariko ufite ibiro bitanu by'agahinda mu mutima uri kuvuga ngo gupfa bindutera kubaho cyane sibyo mu gihe ngiye umeze gutya abantu bari kubasha kungeraho burane ntararangiza isomo rikomeye iyi mpanuka yansigiye bura mujye mwihorera abantu b'Imana cyangwa abana b'Imana abantu basenga nibagira ibyago rimwe rimwe mujye mubafasha mu buryo mushoboye kubafasha mu batabare ariko mureke kwibaza ibintu byinshi iyibukiro nimbere rya gatatu nimbere rya gatano bivuga ngo Yesu Kristo bamutamiriza ikizingo cy'amahwa ngo dusabe inema yo kutinubira ibyago yego nta byago bigera ku muntu usenga Imana bidafite icyo bigiye bidafite isomo bigiye kwigisha reka mbabwize ukuri mbibwire n'abantu banyumva Pastor Mutesi hirye kumushumba no muntu gira amaranga mutima ibi bintu byambayeho mwabonye byaraje bintera urwango mu mutima mu buzima bwanjye sinarinze kwangana natewe n'umwuka wo kwangana numva ranza abantu bitajya mimbaho nkajya mparanwana urugamba rw'urukundo muri ngewe ukaruhiga ukarubura bwo gukunda abantu noneho ikintu ukabona abantu bose bakurwanya bari kugusebya bagira gute n'abantu bitwa kare abakozi Imana bagenze bawe cyane mufatanya gusenga Imana bamwe mufatanya kubwira isi ku Imana iriho kandi twa pasteur twa pasteur itwa pasteur ukitwa pasteur ntateni ntambwe ngaza kuganirize afata n'inkona gukubite ahubwo wagiye kuko nkawe koko biti agiye kubwira isi noneho ndabireba cyokora mbona bisha umuntu udapfa barangije umuntu utarangira bakuyeho umuntu utavuga kuko ntabwo ushobora kurangiza umuntu Imana itarangije. Tamurangije. Nta nubwo wasiba umuntu Imana itasibye. Sabe ntushobora kwirukana umuntu Imana iterukanye. Buriya nta kintu na kimwe si yakora. Munyamburi ikintu Imana yampaye. Na kimwe kera kirabura kibaho. Ngo ikwambura ikintu Imana itarakwambura. Kandi nta kintu na kimwe isi yakora ngo iguhe ikintu Imana itaguhaye. Uko byagenda kose niba Mutesi ibintu harimo ubuzima arimo ibyo akora ari Imana imwemereye kubikora niyo waza wisize irangi ry'umweru ukamusiga iry'umukara ntabwo ushobora kumukura hano Imana itaramukura kandi igihe cyo kigeze nta kintu kimwe yakora ngo ahamare n'iminota itatu igihe Imana yagennye kagomba kuhava ibintu byambayeho byanyisha isomo rikomeye nta muntu nzarwanya muri iyi si ntawe nzasebya ntawe nzaharabika ntawe nzangisha rubanda uko naje gusanga kuri isi uko najyaga mbivuga hari abantu bagukunda uri umweru uri umukara uri icyatsi uri ubururu hari abantu bagukunda batazakuvaho hari n'abantu bakwanga niyo wajya kumusaraba ukaba Yesu kabambwa bazakomeza bakwanga abankunda ntacyo nabahaye n'abanyanga ntacyo nabakoze abo barahari ku isi ntago nkuko nshobora kubona nange wenda ntanakunda bose cyangwa niyumvamo bose ko nange ntakuyumvuga mwana bose n'uburenganzira bw'umuntu kwemera Mutesi no kutamwemera cyane ariko kumuhagurukira kumurwanya kubita gusebya byose uburenganzira bye keretse Imana yakurekuye yagutanze nta nuwakurwanirira ngo bikunde yagutanze akurwanirira ngo bikunde mute reka nsubire inyuma nari nyivuga ikintu impanuka yangishe gikomeye kurenza ibindi byose sitekereza Imanuka yangaruye mu rukundo rwo gukunda abantu. Nta n'ikindi nyiranga Imana yari buzakore kugira ngo umutima wanjye ukire. Hari gi rero ibyago biza kudukiza ibyaha. Ibyago bishobora kubaho bidatewe n'ibyaha ariko bikaba byagukiza ibyaha. Ibyago nagize byatumye nongera gukunda abantu. Gwa rukundo ruragaruka. Sabe. Nongeye kwiyumvamo. Mutima wo gukunda abantu narebye ukuntu abantu banyuzuyeho ndebe ukuntu abantu bazinduka ndebe ukuntu ubu ejo hano hari iterano bavaga hano bakagira nka hariye urumva ndebe ukuntu abantu bababaye ndebe ndabireba ndabireba ndabona ariko ra satani ni umugome
umuntu n'impano ikomeye ku buzima bwanjye nubwo satana ashobora kumukoresha akaba intwaro kirimbuze ku buzima bwanjye ariko kuri iyi nshuro nongeye gukunda abantu nigeze kumva umwana arimba avuga ngo hanagura amarira yawe dore ugukunda arahari sabe ubu mutima wanjye ndaryohewe ndi mu rukundo n'abantu nongeye gukunda abantu n'abatankunda nongeye kubakunda ndebye ukuna abantu barara bagenda bakabyuka bagenda bakirwa bagenda bari kuri Pastor Mutesi rwose umutima wanjye warongeye gukunda abantu burya uko byagenda kose ushobora kubabara kubera umuntu ariko buryo uzongera ukanishima kubera umuntu kubera undi muntu Imana yaremye abandi bantu yarakoze yubaho mute reka ngusubize inyuma gatoya iyo wirebye gutya mu mbago guru ntubasha kuguterura nyine nkuko bisanzwe ushobora kwifotoza nkuko bisanzwe Komana ariko niko kuri akantu kifotoshyizemo niko kabe Mutesi koko se tutari kubanza gufata isaha yo kwifotoza ariko duragura ahantu bakamanitse sibyo bibaho nibyo bihe bibaho nyine uko nagusize siko ngusanze yego mu mutima ushobora gusanga ariko meze ariko ku mubiri ntago ariko bimeze ugasubira inyuma muri bya bihe watekereza ko ari byo biremereye kurusha ibyo uyu munsi bakuvuga ukibuka isomo ugeze kwigisha ku isimbi ngo abantu nibakuvuga cyangwa ibintu bibakubaho ntuzafata umwanya wo kwisobanura ngo iyo wisobanuye wisobanya ushobora kucitsa intege aya ibintu navugiye ku isimbi ni byinshi bwe ko nanahavugiye ku buzima ari uruhererekane rw'ibyiza n'ibibi ubu niko bimeze ubu mba ndi kugenda mviva ibyo nagiye mvuga ariko nanjye nkubwira ngo uyu munsi bimeze neza kakantu kawe ngo ukunda kuvuga ngo bimeze neza cyangwa ejo bigahinduka ntabuzi se bitameze neza uyu munsi none se ubwo nkubwo kumva wakora impanuka umuntu akishima none ikibazo nkubwo yakohereje ibyo bintu kubera ibintu byanacicikanaga ku Mutesi na Sabe ngo barashwanye ngo haranganye buravuga ati reka mpereze Sabe ndana wamfashe kwishima ni umwanzi we muri iki gihe ariko reka nkubwo oya wundi abanyarwanda icyo nabonye twikundira amatiko mbwiza ukuri none se mu byukuri se none se koko Junior yagite se none se mbwira none se harya umugore we ni uwuhe donc kwa witeka ngo bari muri hoteli ngo barabafata ngo batanga amafaranga ngo ngeze uko ari n'umuntu duhura ari umuntu wenda muziranye cyangwa tuziranye muri ibi ngibi mubamo byo gusenga akabwira atari ko ibintu bya Junior na Mutesi harya koko amubwira ariko ukabyara nkamubwira ukuri nzi kambwira ati hoya none ngo umuntu arantu ngo urambwira atari ko wowe na Mutesi none nawe tamubwira namba nkubwire ni ubwo nibyo nge nta muntu njya mpakanira ku bintu byamvuzwe ndamubwira ngo usigaye ubyemera ngeze njya muhakanira umuntu sabe nawe rero ku social media nta muntu njya kubwira ngo ibi bintu bavuze ntago ari byo wowe nta binyohererezaga bavuze ko nkamubwira nubwo nyine ni gutyo bimeze iyo ugiye gusobanura urisobanya cyangwa ugatanga andi makuru se wabivuze ariko hari n'ibintu biba bikaze kabisa ati none ze umuntu avuge abantu bazi ubwenge ati batanze miliyoni babafatiye muri hoteli kugira ngo amashusho yabo atajya hanze none se mute utekereza ko abantu bayo ubwenge abantu barabuzi abantu bazi ubwenge abantu barabuzi uri hariye uvuga ibintu ugatekereza ko abantu bagukurikiye kumbe baragushungereye shareka nkubwire urumva kandi igihe batakigushungereye wagiye ahantu habi nibwo uvuga utari kuzi uko wamugana emera ko hari n'igihe uvuga ngo ugiye gutamaza umuntu ahubwo ugiye kumutabariza ngewe 99 n'ibice 9 ku ijana ikintu cyose cyabaye umuntu azi ko ari kuntamaza yarantabarije si igihe cyo gutanga ubuhamya ariko isimbi mwitegure ko mu gihe ari kigana na bwese abwe ko nzakora aravuga ngo nikishoboka kuki se kidashoboka oya ntabwo gishoboka batabantu bo ku isimbi mwitegure ko hari ikiganiro kizaca ku isimbi kidasanzwe nkababwira uburyo muri yamarira havuyemo indirimbo nkababwira uburyo muri bya bitutsi havuyemo ibitotsi nkababwira uburyo muri kwa gutamazwa havuyemo gutabarwa nkababwira uburyo muri zanduru havuyemo indirimbo nzabibabwira dusaba inema yo kutinubira ibyago ngiryibukiro ryanjye ry'umwaka ibintu byose binubira ibyago ibintu byose byambaye cyangwa kiganiro ntigishoboka
nigishoboka nago nibikivugaho byinshi ariko nigishoboka ngo ngo iki n'ugusaba nyine n'ugusaba inema eh n'ugusaba inema kuberako ikubintu bije eh uko ibintu bije sabe nka birayo ntiyo bitambaho ariko agende narabikubwira nagiye mbikubwira ntabwo nzomba ndi uyu munsi ariko ndabishimira Imana uziko ibintu biza uko biza bikamera nkaho biri kuba ifumbire iri gufumbira ahantu hari umugisha wawe sibyo ngiye mbafite ikiganiro ku isimbi abanje abarira abababaye bageze gute ibintu byose byabaye kuri Mutesa nsabwire ijambo rimwe mukuri Imana ingofero ngo muzareba gusa muzareba gusa nibashaka ntibazavuge eh muvuge ngo dusaba inema yo kutinubira ibyawe muri zanduro ubu harimo indirimbo mute umuntu agasenga akaba umupasteri agasenga akagira abandi afasha nkuko bigenza harabakugana barira bagataha baseka harakugana bashonje ukabagaburira harabujye wajyaga gusura ukabambika ukabagurira mituwere ariko nawe byaguhuriyeho kandi usenga ni kubera icyo umuntu usenga ahura n'ibibazo kandi asenga cyabyo bintu byarananange maze nakoberwa ibyari byo menya ese yo sirababaye ntago bisaba umuntu usenga gusa nyine abantu bishyizemo ko umuntu usenga ari umuntu utuye kure y'ibibazo niba senga mabo duhoje imyizerere niba uwo twizera ataragize ibibazo ubwo natwe ntabye twakabanje twakagombye kugira ariko niba avuga ati umugaragu ntaruta shebuje ubwo nokuvuga ngo nyine natwe dutega gahanga ati muhumure nanesheje se nokuvuga ngo twe buryo dutega gahanga twizerera mu gutsinda kuko na dutsindishirije sabe ntabyago namakwa bishobora kumbaho nshobora kureba nk'ibizandangiza byose mbireba nk'ibizarangira bikansiga cyangwa se byanandangiza bikanjyana nkazagenda nkomeye mu mutima nizeye Imana kuko nzi ko Yesu yanesheje byose uko byagenda kose ikintu cyose kije ku buzima bwanjye ubu noneho nsigaye mvuga ngo ubu ni page nshya yo mu gitabo kigize amateka yanjye ibintu bi nayo ngiye kwandika ngiye wenda ni ya 28 ivuyeho nsigaje 30 so rero gusenga ntago Yesu yigeza dusezeranya ubuzima butarimo ibibazo ahubwo adusezeranyije amahoro mu bibazo mbasigiye amahoro mbahaye amahoro iyo umuntu isezerano ry'amahoro nuko ubuzi kazaba mu ntambara so rero uburyo tubayeho abantu basenga soko batagira ibibazo n'ibyago n'amakuba ahubwo bahaburu kugira ngo byo bitabahagarara hejuru niyo tugiye dusoma ijambo ry'Imana ritwereka ko ibibi ibyago nta hantu twabihungira ngo makuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko uwiteka amukiza muri byose rimwe na rimwe rero abantu basenga Imana ikunda kwemera ko hari ibintu bibageraho kugira ngo ibiyerekanishirizeho ibimenyekanishirizeho ubu ndabyibuka igihe najyaga kwiseta bakambaga nakoze ikiganiro abantu bagira narababaze bageze nko muri 17 bampamagaye bambwira bati yewe nari naratinye kujya kwa muganga kwivuza numva nzapfa none uranyemereye njeyo harukotse ubuzima bw'abantu 17 ngo ryari cyagiye kera cyangwa ubu ngubu oya kera abantu 17 bose bemeye kujya kwivuza barababaga bavandimwe ibibazo barafite mu mibiri barababaga bagira gute barakira kubera iki ngiyewe uhagarara ahantu abantu bose abantu benshi bamwe mu bagize isi bumva ibintu bishobora kumbaho kugira ngo wawunde uvuga ngo Imana iranyaga sikwara umuntu ugira ibazo kavanga Imana iramwanga cyane ahita avuga akanayivaho agafata umwanzuro akavuga ati ntayibaho akavuga ati ariko se uri ubwiriza buri munsi cyangwa mbona yagiye yagira gute ko ndeba nawe abihorana akavuga ati rero burya ibyago turabisangiye ku isi ahantu tuzaba tudafite ibyago ni hamwe mwijuru isi sijuru mwike kumenya ko aha mwisi ntago ari mwijuru abantu rero dushaka gufata ijuru tukarituramo hano ku isi kandi ntago bishoboka ntago byakunda niyo mpamvu dusenga niyo mpamvu twiragize Imana niyo mpamvu mbese isi tuzayisi guko twayisanze twaraje dusanga ba data na ba mama barazamuka bakamanuka ubundi bagatambika ubundi bakicara natwe rero twaje kubyina umuziki twasanze ku isi niho tuzabyina bizamutse Mutesa ndazamuka bimanutse ndamanuka byicaye ndicara ari umuriro ubwo ngucamo byazimye ubwo biba byazimye
nuko isimeze n'umwuzukuruza n'ubuvivu n'ubuvivure bwawe buzayisanga iriho imibabaro iriho ibyiza iriho ibibi Salomo nawe yarabivuza avuga ngo Imana yageneye ikintu cyose gihe cyacyo kuki Imana itavanye imibabaro mu isi itavanye intambara kuki itavanye ibihe bibi ikemera ko tubibamo nuko kugira ngo igere gute itwimenyekanishirizeho rimwe na rimwe nk'ubureba ikintu cyambayeho cyatumye nongera kugira umutima ukunda abantu nta kindi batambaza umutima nta muvuga butumuje ngabwirize nararaga nsenga ngabwira Imana wambabariye ukama kongera gukunda abantu nkabakunda ejo nkonje mfata urugendo ariko impanuka abantu bahagaranye nanjye abantu baransengera abandi mpita umutima wanjye uko babikora nongera gukunda abantu nuko ripe urumva rero kuba umuntu asenga ntabwo bivuze ko atagomba guhora n'ibyago kuko na Yesu yarabigize kandi yari umuntu akaba n'Imana. Ene bivuga ngo abantu babikira Maria ntibatana n'imisaraba. Singiribyo byose se. Abantu babikira Maria bagomba kuba bafite umusaraba akomeye kumuhetse. Muri wese agira agahondesho ke niko nababwiye. Wese afite akari kumuhonda. Warudukurikiye kari kumuhonda avuga ati ariko sababwa yagiye ko nta kibazo. Mfite agahinda koko. Hari agahinda umuntu agenera akaba atana akabwira abantu. Aba divi baririmye ndirimbo ivuga ngo ko mbono babaye mwene data ngo uvuga ngo mbese ngo wibaza impamvu utariho nk'abandi nibiki ngo hari benshi uje ubona ngo buriya ngo ukubayeho hari abantu bifuza kubaho nkawe ngo wirira cyane wiganya cyane ngo ukomeze kose gushima Imana ngo uri wese ku giti cyarababaye buriya rero urwego umuntu wese abariho ngo abafite uwaruta nubwo rutanshimishe ndira numva buryo inyuma yanjye nange hari undushaka kubaho nk'uko mbayeho gusa nyine mubaho byose tujye dushinda dutunga umutima w'amashimwe. Aha. Pastor Mutesi namusuye ku mpamvu ebyiri bya bindi bisanzwe byo kuganira ijambo kugira ngo nibura ngenze neza ku biganiro tubikoze ntihabura umuntu umwe bigira ikintu bihindura ku buzima bwe. Wowe none nanga ntiwabyumva nanjye se ndambyumva ariko hari umuntu rimwe uzaza muri uru rugo kubera yuko yumvise iki kiganiro none cyangwa nyuma y'amezi atanu aje kukubwira ko cyamuhinduye cyangwa ko hari ijambo wavuze riramuhindura cyangwa se ntanazi akaguma ahantu ari mpereke message nuko telefone nayisize itaramara icyumweru oye ntanubwira amara iminsi ine n'iminsi ine ntayirimo umuntu ayirutse kunyandikira ngo nabyutse mbabaye mfite agahinda ndi kubaza Imana ibintu byinshi ngo ariko ndebye ikiganiro wakoreye ku isimbi ngo nsubijwe ibintu byose nabazaga Imana. Kandi hashize igihe kirekire. Sinzi n'icyari cy'icyo kiganiro. Ariko ngo ibintu byose yabazaga Imana ngo Imana yarimushubije. Se ku isimbi ko ntafashe birango mbwiriza rya narabwirije. Mbese byaranshanze naravuze ni nyina nzamubaza. Iyo ni impamvu ya mbere. Ya kabiri ni uko mugomba kumenya burya ko umuntu mukunda arwaye. Mu ijuru tuzabazwa ibintu twakoze. Ntabwo tuzabazwa ibyo twakorewe. Yego. Sibyo mute? Tuzabazwa abo twambitse, abo twagaburiye, abo twasuye, abo twagiriye neza nkagira neza, abo twa mbese tuzabazwa ibyo twakoze. Niba warakunze Mutesi ku mpamvu iyo ariyo yose. Wabonye ko arwaye nta hantu uzabihungira uzamusuri. Ubwo gihe ni ukuvuga ngo ntanze ubutumwa. Ariko tunabwize n'abantu kuri buri gishuti uyibonera mu byago. Iyi ngiye bone icyo mvuze ni ukuvuga ngo uyu muntu ararwaye. Ntakora ava mu rugo akeneye kumusura. Mugani wari n'agahonga yire uzana imbuto. Nta mpamvu gutegereza ko umuntu apfa ngo tuzane ururabo. Ari umunsi nawe yansezeranije ngo niba uzayirwa hano nganurwaje. Oya buriya. Ubu ndawutegereje. Ari umunsi ngo azaza. Agahonga yire nawe atwarwa n'amaranga muti. Buriya ntabwo akwanga. Ariko ni oya ntagira itariki ntiragera. Itariki ntiragera. Ariko ni muri iki cy'umweru. Ariko byagenda kose buriya agahonga yire niko ateye. Iyo wagize ibibazo. Azirirwa hano ngarutetse. Nkora n'ibibazo akampamagara. Akambwira ati wambabariye se nkaza nkureba tukarira nkabwira mbabarira se nyandira ngo rero nyine yigira ibintu by'amaranga mutima buri azaza gutekereza gukorera isuku niko ameze niba dukunda umuntu Mutesi yigeze kubyigisha tubyerekane mu bikorwa ufata imbuto z'ibihumbi bibiri uze ufata iyo modoka kugeza hano epfo ku murenge uze basi niba nanyandikira bashyireho ka gatima mbone ko banteke cyangwa wa mugani mwandikiremo agatima gusa muri komande ko abantu bose ntibafite izo mbuto ashyiremo agatima mwandikire kuri WhatsApp mwira uti mbone kadiha cyonyine mfite mbone kadiha aka kaundi kaba kadiha gutya Junior gita ku gatima kohereza we
rohereza udutima. We ntago ari kamwe nitwisha rohereza. Sibyo abantu mu musure abantu mu mube hafi mu donc biba byarugeza umuntu nagira ibibazo tumukunda agihumeka tumugereho kandi iyo umuntu aciyeho shano dafite ubushobozi arabushaka kandi uriye bayo nta kintu bifashije umuntu wapfuye ukunda umuntu wapfuye gusa mu Rwanda nabanye batakimukunda nawe barakosha barakuvuga batitaye ku kintu cyari cyo cyose uzukwari gi urebe ibyago by'abantu ibyago kugira ubwo ahubwo ibyago ukabitesha gaciro mana we ariko nibura nzi neza ko ari abantu bagifite umutima kandi mwiza nzi neza ko nyuma y'ikiganiro dukoze uzabona abantu bagusura mute nubura abantu bagusura uzambwira uti banze kuza wewe ngwino uzafata umugore tuza uzafata umugore muzi nubwira uti banze kuza wewe ngwino turi kwa kabiri kwa gatanu uzambwira uti banze kuza ngiye ku cyumweru nzafata umugore tuza muze munyesurire ako cyakere kutabize oya bazaza abantu barega bazaza bazaguhamagara bazagira icyo bakora icyo cyose uyu muntu abone ko abantu bamwitayeho ni munsi murabize nkunda urukundo nkunda kwikundanira nsura mbwira amagambo meza mbwira ngo komera mbwira ngo ndagukunda mpakarabo cyangwa umena kagatima umena isengesho mfite ababyeyi ariko bamaze iminsi bansengera data we bo mu Bufaransa mana we bamaze iminsi banyereza isengesho basengera muri Eglise Catholique mana ibampera umugisha pe nabonye abantu banenga ukuntu waririmbye Magnificat gusa reka ntitubigarukeho uvuze abakristo ngo gatolika ubundi ibintu badushyizemo by'ubumenyi bw'idini rero ni bibi cyane mbaro sabe warutashye ntakubwiye aka kantu njyewe ubu narahindutse sinabaye mubi ariko mfite uburyo nahindutse mutesi sinzongera kuba mu bintu bibi bibiri cyari ngo kubera ko ngo sabe nabimenye nabibona ngo aranyindwa ngo ngaranyangangurira nabimenye ngo aramvaho reka nzajya mba mu kintu kimwe ukinkundire cyangwa se unyanga mbimenye ko wanyanze unkunde mbimenye ko wankunze cyangwa uvuga uti mute urantengushye wicarane nanjye nkubwire impamvu nagikoze nutanicarana nanjye uzagenda ubibane mu mutima wawe umuntu wese kwisafite uburyo akoramo ibintu bye intambara yose aposo gitwaza yanyigishije ijambo yaravuze ngo intambara yose warwana uri gushaka amahoro cyangwa ibyishimo by'umutima wawe wawe wow mute uretse gato uzayirwana ushaka amahoro y'umutima wawe n'ibyishimo by'umutima wawe abantu rero baduhitiramo ngo uzayirwane abantu bakuveho bakureke ngo nugere imbere abantu bakabona amahoro washakaga warayabonye babandi bakuretse bazakugarukira sinzongera kubaho nishushanya ngo urumva ngo rega ngo reka niba ari ubururu mutesi ndi mu bururu uwankunze ndi icyatsi ntagazandeka mu bururu wakunze ndi umukara ntazareka akabara kabaye nk'akijimutse byibuze nabaye umuhondo sibyo ntakiri mu mukara kuri iyi si namenye ko hari abantu bazankunda nacogoye nagize imbaraga bagafata amahitamo yanjye bakavuga ngo amahitamo y'umuntu yubahwe umuntu afite imyaka y'ubukure si umusazi sibyo nibyo avuga bikwereka ko atari umusazi ariko wareba amahitamo ye ukayaheraho umwita ikigo ry'igicucu umusazi kandi yahisemo ibimubereye mu mutima we ibimubereye mu mutima we noneho nongere mpane n'abantu mvuga aka kantu igitondo kimwe ngo umwana yajyaga akunda kujya ku ishuri yazindutse no yakererewe umwana akagenda yakererewe yakererewe kuwa mbere yakererewe kuwa kabiri yakererewe kuwa gatatu yakererewe icyumweru kindi kigataha umwana yakererewe bamuhimba amazina yo gukererwa yewe niwe wakererewe mukingure barakubita bararuha igitondo kimwe arabyuka arazinduka ati ni iki kibaye ko uyu mwana yazindutse umwana ateregana ajyaga nkererwa ndi kurwaza mama mutekeye ngo nsigariye none ntabyutse usanga mama yapfuye nese ikintu cyari gutuma ntazinduka ku ishuri n'igihe abarimu ngo barababara baravuga ngo ikintu cyatumaga uyu mwana akererwa iyo tugikurikirana birashoboka ko nyina yari gukorerwa n'ubuvuzi ntapfe birashoboka ko twari kumuba hafi ariko twaramukubise mukubita inkoni turaruha tukamucira mu maso tumwita ikintu tumwita iki kandi yari afite impamvu ibabaje tutazi iri kumutera gukora biriya isomo ni irihe buri muntu ku isi afite amateka ye igihe utamufite amakuru ahagije ntugapfe kumucira urubanza kuko wasanga ari ugomba kumufasha aho kumuseka no kumusebya nizere ko iyo mesaje itambutse rimwe na rimwe nubona umuntu agize amahitamo
ubona ari muzima afite imyaka y'ubukure atari yahisemo yahisemo ntibikagutere gufata amahitamo ye ngo umwubaka umwite ikigo ry'igicucu ikimara indaya ikigo umuntu mukuru wese twese ku isi turwana intambara yo kwishima turwana intambara kugira ngo twishime dushimisha abacu amahoro ubuzima bwacu bugende neza none rero umuntu ageze ahantu nubwo yanadevia nese mu muhanda ntituduvia kugira ngo dutambuke ahubwo uje uvuga uti rero aho gufata umwanya nengo uyu muntu reka mugire inshuti menye cyamubayeho noneho ndebe ko hari uburyo namufasha kuko umuntu wese ku isi afite amateka ye nyibona arahindutse ndi kumwe n'abantu babasha kunyumva kuko burya ngo abantu bose birwa babariza ngo amakuru ya Mutesi kuki yabigenje kuba kuki yabikoze kuri bara ntabwo ari abantu banje abantu banje banyabo baza makuru yange bazina impamvu nabikoze kuri bari yabayabaririza nubwo nabibasobanurira ntago babimva nibareka no kushita bakubaza ikindi ngo none se ngo kubera iki so rero niba uri mu ntambara yo gushaka amahoro n'ibyishimo by'umutima wawe yibemo ugira abo mubana ugira abakureka ugira abagukunda ugira abakwemera n'abatakwemera nziko igitondo kimwe wa undi wakubisibuye wa undi wakubisicuma undi wagukubisa ikintu nabona ibyo yagukubitiye ari byo byavuyemo wowe udasanzwe igihe kizagera zimbera kubwire ngo mbabarira ntabwo nari nzi ko ndi kwica umuntu udapfa ntabwo nari nzi ko ndi umwe mu bagusonga cyangwa mu bagira gute mbonye kuri intware mufatanye urugendo iyo niyo message nabaha ntuzabe amabara abiri aho waba wirengagije akantu nshaka ko usobanura neza pastor yego mu Rwanda barakubwira ngo oya wari kwihangana oya ihangane uri mu mahitamo ariko akagira ngo wagombaga kwihangana sibo ariko akagira ngo wari kwihangana ubundi umuntu agahwa kari kuwundi karahandurika umwana wundi abishya inkonda ibyo bintu byo kwikoreza umusaraba wo gutabasha kwikorera ugafata umuntu ka umwikoreza ibyo byubireka nta kibazo tuzabireba neza byakugezeho wowe ihangana abantu hari gihe habaye umupira abantu banenga ngo umuntu bitamese urumva ibintu byose simbizi cyane simbizi baramunenga bamuvuga nabi ngo yitsinze bitego urumva numva abantu bose nakigenda Messi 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 ndabareba numva nakoresha igitare nkabwa ni muzano mbabwire uwabajyana aho yarari gukinira nibwo mwamenya ko ntako atari yagize buriya biroroha kuvuga ko umuntu ari gukina nabi ari mubi yubatse nabi abana n'abantu nabi ibintu byo bimeze nabi ariko wakujyana mu kibuga iwe mu rugo ahubwo iwe mu rugo ukarara harara ugatuka ibyo atukwa ugaseka uburyo asekwa ukabwirwa amagambo abwirwa ugakubitwa amacuma kubitwa ugakorerwa ibyo akorerwa ugakorerwa ibyo akorerwa wagaruka imbere yacu ukavuga utumva ndapfukamye mu mbabarire menye neza ko nibwo menye neza ko uburyo ahubwo wa muntu ara nubwo yaragerageje nsanze ikibuga yakiniyeho hari ukuntu nkiyimbago ntoyireba harushwa kwira akavuga ati sonde karakabago kirobo kamutwaye iki kubera ko we uburyo aremye mu buryo buterura n'ibintu by'ibiri gihumbi ariko ngewe naremye no mu buryo budaterurirobo none ugashaka kuse ku muntu ushingiye ku mbaraga ufite kandi ntabwo twese tunganya imbaraga kuva ngo yakaba yarabigenje gutyo siwe ni wewe wakabaye warabigenje uri we rero yabikoze uko yabikoze uko imbaraga ze zingana uyu munenga ngo ngwi n'umuterurane na bya bintu kuko urabishoboye nurangiza nyene umutabare ibintu by'uburyarya byo kugira gutesha ngo wari kubigenza uko mu mahitamo y'umuntu ariko buri umuziko igice cy'amahitamo uziko imana ubwayo yubaha ubuzima bw'umuntu bwitwa amahitamo igice cy'amahitamo ni igice imana yubaha sabe no mu bitangaza Yesu yagiye akora mubicunze neza harimo amahitamo murashaka ko mbagirirane amaso yacu ahumuke wizeye ko mbishobora urabyizera ese ufite kwizera dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumvijwe agakingura nzinjira nadakingura amahitamo y'umuntu yubaha uzagire uwo wubahuka cyangwa ngo umwatake kubera amahitamo ye aho uzategereze buriya ibintu byose mujye mubihigiye nibwo muzajya mumenya uburyo bwabyo narwanye nagize intambara sinjyamuga ngo narwanye intambara cyane kuko Imana izirwanye Imana izirwanye uzirwanye sugira ngo wanate nge nagize intambara njye kureba ni nk'umushumba wanje niko nabyita umubyeyi wanje w'umwuka
arambira ati rero mutesi ntabwo rugamba rwose bisobanura ko ruri mu Imana ahubwo uburyo rugamba rurangira nicyo kintu gituma umuntu amenya ko rwa ruri mu Imana ibi bintu byawe byose bireke uburyo bizagenda birangira nibwo tuzamenya uburyo Imana yari birimo tugenda utegereza Imana cyakora ungira inama nziza ashimira n'umushumba wanjye profete Claude nawe yangira inama ikomeye cyane we noneho yangize umusazi mu mutwe mu bikorwa akambyuka akambwira ati uyu munsi wagiye gusura abahe bakene akambwira ati ufite iyi gahunda uzasura bangate oke ngwino hano ku rusengero ubwirize angira bize arambwira ati nzongera kubona wumva ikiganiro hari igihe twaga turi kumwe akabara ati nzongera kubona wumva ibi bintu mutese arambwira ati sinzongera kubona ubyumva sinzongera kubona ubivugaho kora umurimo w'Imana nicyo cyakuzanye kwisi ukore cyane nicyo gisubizo cyo guhabara abantu bose ubundu ceceke ah buri umaze kumbwira ngo iki kiganiro ibi bintu urimo umushumba yaranyicaje arambwira ati nzana gutenga nguhane nkwicaze hari ubu mu Kristo ni nongera kubona akanwa kawe kabumbura gasubizanya n'abantu batari ku rwego rwawe nuzongere biriya ati byonyine biriya biragaragaza ko umuntu aciri nubwo aba nubwo mwaba muri ku rwego rumwe bo si urwego rw'imibereho yavugaga mu president asuvuga arimo aravuga undi mu president ukabona undi mu president aricishekeye eh nawe bari ku rwego rw'ibindi bintu ariko buriya nuko rero ndabishimira ntabwo ari ngombwa gusubiza buri munsi reka yego ariko hari igihe umuntu andasubiza da oye uri uzareba hari igihe president wa America avuga kuri president wa Israel wa Israel akicicekera ari ani imirwano byabyanakaze hana hi. Oye buriya ni ukuvuga ngo buri kintu cyose na bibiliya ba mu politiki ntabwo nyikurusha. Buri kintu ntabwo birakaze. Nta gihe umuhengere urugiye kuroha intumwa mu nyanja. Yesu yisinziriye akabareka. Ntabwo yabyumvaga se? Ko yabaretse. Hari gihe kiba turi ngo mugubwe ko umuntu asubize. Hari n'igihe umuntu abasenga. Wowe wenyine se? Wowe ntuzi ko nawe mu bibazo bagiye bamubaza hari igihe yashecekaga. Agacece kandi cyo bita gusuzugura kwera eh karakanuka niyo umuntu ari mu kibazo agasenga Imana cyane ari byo nakubaje n'ese umuntu ari umuntu usenga ajya agira ibibazo kandi iyo umuntu asenga cyane azi uko Imana yita Imana ikaza kumukemurira ibibazo ikakureka ahubwo umeze nk'uwataye umutwe aragiye irakureka ikavuga iti irabirebe ikabisuzugura ikavuga iti nta bibazo birimo mu bibazo umuntu arize ikabibiretse gatoya ibibazo turize ikaza hahandi rukomeye hahandi uzabo yikene kuko yabonye irabona ko niza mu bito uzahikenera ikindi giye yagiye gukemura iby'ahandi bibaza umuntu arizera gusa nta bintu bibaho bitananira Imana kandi kindi byananira Imana byananira Imana kandi kindi amuno mi satani yaduteje kuvangirwa Imana nabonye umuntu n'uvanga ngo satani ngo ari bagera ate yari yafashijwe yari yafashijwe iri andi nimiravuga ngo ashimwe izina rya Yesu watsinze satani yavuga ngo ashimwe satani nubwo bira nubwo ari ukuntu amaranga mutima zamuka nge ntateze kuzazamuka uburyo nzabivuga shwe shaura mwana se karumuramye yari yasaba imbabazi nyine ariko nyine yari yafashijwe ntari birye n'ubundi nese gasanzwe aramye Imana nyine arukuna akantu kaza kagakubita ariko nyine kaba kabaye nta kundi none twabikora hiki ya rero abantu benshi ndashaka kuvuga gusubiza ikibazo abantu benshi bambajije yabo ku isimbi yabo kurigira neza abanahandi nahandi Pastor Mutesi. Siriya mbaraga wazikuye he? Barabara ibintu byinshi cyane. Mbwira kuno wacecetse, mbwira. Icyambere sinacecetse nkuko mubitekereza cyane. Kuvuga burya nshobora kuba nari kuvuga ariko nageze amaboko ambwira ngo sigaho. Yaba y'umushumba wanje nkuko yaba yasabe nabandi bagiye bambwira guceceka. Kabiri birashoboka ko uyu munsi mba ndi kwicuza impamvu navuze ariko sindi kwicuza impamvu nacecetse so rero ushobora kuzava mu isi utaricuza impamvu wacecetse ariko ushobora kuzahava wicuza impamvu wavuze niba ngombwa uzaceceke guceceka ni igisubizo gikomeye ku muntu wese yaba wize n'utarize ukurwanya n'utakurwanya ubishoboye kuko bitoroshye ariko mbigusabe ubishoboye waceceka ubu ni cyo kintu gihano nabikuye nabyisanzemo biragoye ko nagusubiza ngiye wamvuze mute uzambwire mu buzima ngo uti uyu muntu aramusubije
kandi mvuga buri munsi nta kiganiro cyane nge mvuga buri munsi va kuri we bavuze bakarekera buri munsi n'uyu munsi usakinze wasanga bamvuze ariko sinshobora gufata isego njya kugusubiza wowe ndakore kukirukanka yakazagerwa sa imbabazi umutima wawe sinyeneye gusaba imbabazi kambira umukobwa nyumva umusoro nyumva umugore nyumva n'umugabo nyumva umusaza umukecuru umwana tuba mu ntambara ariko nubishobora ukumva wabibasha uzanabisabe nyagasani uzaceceka guceceka n'umuti ni igisubizo kabiri hirye guceceka ntuzaceceke gusa uzimane namakuru uzimana makuru yawe iyo gice nico gikomeye ubundi uzimana makuru yawe none wa muntu wigize nk'imeko ku buzima bwawe ujye muhatariyo atware ibihuha atware ibihuha turonese bimeze gute nisha bimeze gutya unarire unarire kandi hirya mu ndima mutima wawe mu ndi harakumba wafuye uri kuririmbira sibyo ubundi dufite abantu batatu vi ruhande buryo umwanzi wawe kuba hafi nko kurwaje bahora bahiga makuru yacu kandi ukabona ntufite uburyo uri umwirukane cyangwa umwigizeyo muri cyagiye cyo guceceka no kwimana makuru ujye umuhatariyo ujye umuhatariyo umukubita ibicupuri ahita bishyira ba bantu noneho nabo bazasigara barwana n'abaringa ku buzima bwawe bajye bajya kugutegera iburyo kandi waciye umoso bagutegere mu bururu kandi wambaye umutuku uzimana makuru unaceceka wa undi wakusabe uhari umuntu kubaza makuru mwami Yesu nizo ukabona arayashaka arayakeneye ujye umuhi ibicupuri umubwire uti shati n'ukuri twazamutse turongera turamanuka urumva turone sunga ubu umugabo bimeze bite shati shasi mbizi kabisa sinzi ukuntu bimeze sinzi amaze n'ukwezi atamvugisha ibyo nibyo ashaka kumva umuhereza ashyire nababande kugeza igihe bazashiduka byaye nka kabiri ugati cyore none se bibyabaye ryari yaguhisha amakuru wige gutungurana ujye utungura ube mu buzima bwo gutungura naje gusanga ntangiye gukanura ubutese bikugenda bushira ubutese bikugenda deliver ndashaka irindi ndibuze gushaka irindi naje gusanga abantu bose twirirwa tubwira nabonye nagize igiye gurya hafi ya ba bantu bose burya birabarya birababaza bagatangira kukurwanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi bubugaragara cyangwa butagaragara uziko umuntu ashobora gucana akagukubitira hano kandi utazi ko ari wagukubise kubera iki kukubitisha ibyo wamwibwiriye rero niba ari no kuganya uvuga uti shana buze n'igihumbi uvuga ko wabuze na 100 cyangwa uvuga ko ufite miliyari byibuze ari bahabye nibura banahabe bakurwanirize muri ba miliyarderi kandi uri gusaba sabuti sape wampaye igihumbi nsoza nakundanye n'umuhungu twigana ku ishuri ubwo nyine rero umugore yambaye amashaneti amazahabu iki yiteye duparufe yiyemeye cyane nzi ko nyine ari umuhungu w'umukire kubera ko nagiraga igifu nkajya kunywa amata muri kantine mukera imwe ari nijoro nza gusohoka igifu kimereye nabi njya mu gikoni nubwira ko wasanze ari kurya kawunga kuri muvero ahubwo nasaza ari kubwira abakwikwi karamfureye ngo ntagakoma se amusore ni gutyo tuba tumeze ngo ntagakoma se narahabutse ndavuga nti mbese ni wa wundi yari yaradukanze urumva rero nsanga ari gusaba agakoma rero byibuze ujye ukanga n'abantu bahabye ariko wirinde ko abantu gusanga usaba agakoma nyine ariko amakuru yo uyimane ujye utanga ibicupuri amakuru yo nta muntu duteze kuzayaha bajye bagushakira mu kintu cyabaye hashize umwaka kibaye bakimenye nk'aho kiri kuba uyu munsi bavuze induru basanga bari ku ife barimo baravomera mu rutete bameze nk'aho bari kwandika basakuje mu isoko ibyiza byawe si twese tubyishimiye umugisha wawe si twese tuwishimiye hari abantu bashimishwa no kubona umuntu ari hasi hari n'umuntu ushimishwa no guhora guha igihumbi yabona uzamutse nawe ukagera ku rwego wakimuha hari n'umuntu ushimishwa no kukubona uhora mu bibazo reka none se n'inzu bagusohoye yego noneho madamu anabikemura ahubwo anabikemura noneho yarangiza agakora indi situwasiyo y'itumana none usubira mu kibazo iriya credit se wayifashe aragushutse azi ikibazo credit umuntu ugushuka ngo afata credit abyihorere ukabura yifashe mu kwezi gutaka guziko n'aya credit se amatariki yageze ati yo reka mbe guhaye 500 be wishyuye buryo umuntu ntabwo aba ari inshuti nabwo umuntu ugushyigikira mu bibazo uhoramo abikuherekezamo nta na rimwe ikibazo gikemuka ngo kirangire imana izaguha amasomo yo gutuma umenya abantu ngende kugenda nyine abo bantu babaho rwose babaho pe
nokuri mudamwe ishite yange umusalamu kazi niwe ambwiye ati mute sinzongere kubona uposting gutya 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 na gutya nta soni nindogwe ko twese tunezerewe mu ndege nagiye uri we ndaha nta soni igiye ahubwo uri indege uje utwereka uri mu muhanda ahantu masaka wateze nk'akagare nuzongere kuko bizarangira tukurangije kandi rero duhaye imbunda yo kukurasa ako nako numva nakenge nyine nyine si yabaye imbirega natwe duhinduke birababaje kuba abantu bahinduka nawe ntuhinduke ibihe bigahinduka ntuhindukane nabyo ugakomeza kugira ngo uracyari mu maso y'umuntu mu ndege ukabivuga zugumva bitutazabizira wowe aferekeraho ebe babona nakoze ikiganiro nigere y'Iburayi nta muntu ubuzi niba nagiye n'undi si nifotoze mva sha akunakundaga amafoto ari nk'iyo kuyazira pe nakundaga amafoto nta buzi yari kuzarangira wowe ari nk'iyo kuyazira pastor karame turaza gutanga ihe nimero yawe ugira nimero zirenze imwe kandi sabe nyine ubona giraga ngo ni 0781 31 86 88 iyo iyo niyo ya kabiri nari mvuze rega indi aba yayitwimye turi yo ngiyumwe bwarayi bahaye ngo se niba ariyo nubakiraho urugo cyaje byihorera nyagasana zagufasha rwubakike neza mutereka tugane ku musozo hari cyo wumva utavuze wava kuri kamera uvuze tsabivuga utaha kaguruka natambetse akaguru ariko nibura uko kuguru ntago kukubabaza cyane nko mu mutwe oya mfite za penikira rega kandi n'abaganga banyitaho no kuri mbonero no gushimira ivuriro rya Polifam baramfashije ku rwego rwo hejuru cyane pe banyitaho nyine urumva n'ikindi imana ni nakumenyekanisha nabyo uzabishimira arandi manota ububonye arandi manota ububonye yumenyekanye gusa ntumenyekane nabe arandi manota ububonye ndabishimira imana rero abantu kuri Polifam banyakiriye neza n'ubu umwana wanje niho hari n'abari hafi bamungerereho ubu nge simbasha kumugeraho ariko byose ndabishimira imana ko byagenze neza kandi nyine biganiro tuba tuvuze turi abantu uwumva ari merita guye neza ngiye wambabare ku giti cyanjye kabiri umwaka ugiye gushira turi mu kwezi kwa 11 nkaho twakugeze ejo mu gitondo no kuvuga ngo umwaka ugiye gushira rero umwaka utangira tudufite ko twabanye uko byagenze ko twavuze dore ndaha ngaha n'agashuti kanjye imbago ndi ndabinginze umuntu uzi ka mfite ikibazo shingiye no kuwanditse iriya message sabe ntago muzi ariko mutese hiryo kumushumba ndu muntu mbaye mfite ikibi nagukoreye wambwira ikosa ngo nzamuke oya namusaba imbabazi nabona kamera ashobora kuzabivuga inde n'abanyarwanda n'abakozi batubigenza ntabwo nigeze ngewe sinigeze sabe mbisubiremo kuri iyi mihanda nta muntu sinigeze nzamubiganza avuga ko ndi marayika uvuye mu ijuru naje mbabwira ko ndi umuntu ufite imbaraga akagira intege nke ushobora gukora ibyiza akakora n'ibibi gusa ibibi n'ibike kuko muri njye harimo ubumana kandi sindi mubi wo gutabwa rero nabivuga narabikoze nzabyumva nyine sinzamusubiriza ngo nuwishe umuntu ntago urukikora mukatira gupfa baramujyana bakaba bamugaburira bamubwira bati ese ibyo bavuze nibyo bakongera kwamusubirisha mu nkanzwe mutese waba wakoze ikosa yabarirwa n'Imana umwaka urashize rero abo twabanye ku ma YouTube abiganiro byose ngenda nkora uwumva harimo icyamubabaje ambabarire nabo tubana mu buzima busanzwe bwo nabigereraho ariko uwo nabana aracumuje kubgakanwa akanwa mvuga Salomo yaranditse aravuga ngo ntawe uburi bicumura mu byo avuga kereka umuntu w'umuhanga kandi sindawe umuhanga nimba umuhanga harije ntazongera kugira ibicumura mu byo mvuga ariko simbizi neza ngo umuntu wese uzi ko yacumujwe n'ikintu navuze ambabarire n'Imana imbabarire none se ntara kubaza akabazo ka nyuma tuzajya tukubona tuganire kewe ndemeye ko ngavuga vuga ndi mwese kabiri se rekarekaga bari igihe ibihe nyine bihe bindi kirana icyo cyari igihe cyo kuba umuntu agezeho gutya gakeya kandi ubusindi kwicuza ko ntakoze ibiganiro ariko hari igihe nari kuba ndi kwicuza impamvu navuze cyane sabe umuntu babaye avuga niyo mpamvu nanye nakuretse umuntu babaye narakuretse hari umunyamakuru twabira ngo ariko buri uzongera wakire mutese kaho ndamubwira nti cyane ngeze ko nashingiye ku idini rega abandi bashingiye ku madini
ntaryo nchingiye ntane rimwe gaturika irampamagara bati wakoze ishyano shwe ikironzo cyo nubwo twaretse ibiganiro ko ntitwaretse ubushuti kuko waranganirizaga kambwira uti komera ahubwira ntibigenze kudore byakomeye nta mpamvu yo kucicekana ikibazo byagiye bikemukamo gakeye gakese cyakora byagiye biki ari nama wangiriye irakunda urambwira ataha rero aha ntaguri buceceke hano uri buvuge bigenze gutyo bikora shahara aho naravuze kandi nakubeshye ikintu bita credit ya bank ntago nta muntu nzu uyihagararaho imbere ngavuga ngo jewe kontu ya muri etage credit nta muntu itazunguza muri iyi hawe pe mutereka dusoze dusengere kadusenga batekereza ngo ngiye kubaza ikibazo kadusengane data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye uhabwe icyubahiro ku bw'iki kiganiro uhabwe icyubahiro ku bw'umuntu wese uri bucyumve kiri bugereho imbabazi zawe zikomeze kubana natwe muri byose urakoze komeze guha umugisha Sabe ndetse na Shema ndetse n'abakunzi b'isimbi ndetse n'abakunzi banje n'abakunzi b'ibiganiro bihakorerwa imbabazi zawe zikomeze kubana natwe muri byose uha umugisha abansengera abansura abantekereza neza mwami umugisha ukomeze kubana natwe muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen.